Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana abane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Mana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, dushimye ko wabanye natwe ukaturinda, Mana wagize neza, waraturengeye, icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, ntacyo tuzanye mu ntoki cyabasha kuducungura, turakwinginze kugira ngo tweze tuboneze rwose, dukureho umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, uzubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, twemere ijambo ryawe rigira aho ridukura n'aho ritugeza, kandi uyu mwanya ube umugisha ntube imfabusa. Icyo twanze ni ukora kwa Satani ingabo ze, tubitaye mu nyanja yo kwibagirana. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo aganze ategeke, ubu n'iteka ryose. Amen. Tugiye gukomeza dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Ngoma za Kabiri, ibice 14, umurongo wa 10. Reka nsome mu izina rya Yesu. Maze Asa atakambira Uwiteka Imana ye ati: Uwiteka, nta mutabazi utari wowe, uvuna abanyantege nke ku bakomeye. Udutabare Uwiteka Mana yacu, kuko ari wowe twiringira, kandi duteye iki gitero mu izina ryawe. Uwiteka ni wowe Mana yacu, ntiwemere ko waneshwa n'umuntu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, iri ni ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima uyu munsi, ngo Asa yari ayoboye, ngo ariko aza guterwa n'Abanyegiputa, ngo maze atakambira Uwiteka, Uwiteka aramukiza. Imana itugirire neza. Bene data, Asa yari amaze kumenya ko Imana ikomeye, yari amaze gusobanukirwa ko Imana yacu ishobora byose, kandi ko Imana icyo ivuze cyangwa icyo ikoze ntawe ujya ucyitambika. Asa rero ngo arangije atakambira Uwiteka. Mwene data, ndagira nkubwire ngo jya ufata akanya utakambira Uwiteka, umubwire ibikugoye, umwinginge, umubwire ibikubabaje, kuko mutabazi wacu ni Imana. Gutabarwa kwacu kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ndagira nkubwire ngo Uwiteka atagutabaye nta wundi wagutabara, Uwiteka atakurengeye nta wakurengera, Uwiteka atakuvugiye nta wakuvugira. Washyiramo imbaraga zawe zose, wakora icyo ushoboye cyose, wakoresha mbega wanyura mu nzira zose, ariko Uwiteka atabirimo, ni ukuri ntabwo ushobora kugera ku gisubizo. Niyo mpamvu mbinginga ngo mujye mufata umwanya mutakambira Uwiteka, mumubwire ibibagoye, mumubwire ibibaruhije, mumubwire ibyabananiye, kuko Uwiteka ajya abasha gukora n'ibyananiranye byose, arabikora kandi arashoboye. Imana yacu irashoboye, Imana yacu ntabwo ijya inanirwa. Imana itugirire neza. Ngo Asa rero arangije atakambira Uwiteka. Oh haleluya, Imana ishimwe. Ngo atakambira Uwiteka, ngo Uwiteka mutabazi, ngo Uwiteka nta mutabazi utari wowe. Imana ishimwe. Aravuga ngo Uwiteka nta mutabazi utari wowe. Bene data, ndagira ngo mbabwire, nta mutabazi utari Uwiteka. Umuntu wamwiringira intege ze zikagera aho zirangirira, umuntu wamwiringira akaguhinduka, ariko Uwiteka ni umutabazi wacu, ajya abana natwe ibihe byose. Uramutabaza akagutabara, uramuhamagara akakumva. Imana itugirire neza. Icyo usabwa ni ukumutabaza, icyo usabwa ni ukumwinginga, icyo usabwa ni ukumutakambira, ukamusaba akaza mu byawe, akaza iwawe, akaza mu kazi kawe, akaza mu rugo iwawe, akaza muri iyo bizinesi yawe, akaza muri ibyo uri gutekereza, akaza muri ibyo uri gupanga, akaza mu buzima bwawe, akakubera umuyobozi, kuko ayobora neza kandi akageza ku gisubizo cya nyacyo kandi kirambye. Imana itugirire neza. Ngo Asa rero atakambira Uwiteka Imana ye, ngo Uwiteka nta mutabazi utari wowe, ngo uvuna abanyantege nke ku bakomeye. Imana itugirire neza. Imana ifite ukuntu ikora. Umuririmbyi niwe wavuze ngo sinzi uko ubigenza, ngo sinzi uko ubikora, ngo ariko iyo ubitegetse biratungana. Oh haleluya, Imana ishimwe. Imana yacu sinzi ukuntu ibikora, sinzi n'ukuntu ibigenza, ariko iyo itegetse biratungana. Imana ishimwe. Ngo Asa rero atakambira Uwiteka Imana ye, ngo aravuga ngo nta mutabazi utari wowe, ngo ujye uvuna ngo abanyantege nke ngo ku banyembaraga. Imana ishimwe. Imana ijya ifata abanyantege nke ikabahindura abanyembaraga, abari bazi ko ari abanyembaraga Imana ikabahindura abanyantege nke. Irashoboye, Imana yacu irashoboye. Imana yacu ifite ukuntu ibikora, ifite ukuntu ibigenza, ibintu bigahinduka. Imana itugirire neza. Imana yacu ifite ukuntu igihindura amateka, ifite ukuntu igiye yitamurura, ifite ukuntu ijya igira ukuntu ibikora no ku munota wa nyuma ibintu bigatungana. Imana ishimwe. Ngo Asa rero arangije aravuga ngo nta mutabazi utari wowe, ngo ujye uvuna abanyantege nke ku bakomeye, ngo udutabare Uwiteka Mana yacu, kuko ari wowe twiringira. Imana ishimwe. Bene data, nagira ngo mbabwire ngo mukwiye kwiringira Imana, nimwiringire Imana. Umuririmbyi yaravuze ngo wiringire Imana uyiringire, ngo uwiringire Imana ntabura amahoro meza adashira. Mwene data, nagira ngo nkubwire ngo iringire Imana yonyine. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo wiringire Imana n'umutima wawe wose, ngo we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo iringire Imana yonyine n'umutima wawe wose, ariyo uhanga amaso, ariyo utumbira. We kwishingikiriza ku buhanga bwawe, we kwishingikiriza ku bwenge bwawe, we kwishingikiriza ku cyubahiro, we kwishingikiriza ku butunzi, we kwishingikiriza ku bakomeye, we kwishingikiriza ku mafaranga, kuko ibyo byose ni umusenyi. Iringire Imana yawe, uyiringire, ntabwo uzakorwa n'isoni. Ndagira ngo mbabwire ngo ntawiringiye Imana uzakorwa n'isoni. Asa rero aravuga ati ni wowe twiringira, kuko yari azi ukuntu Imana ikora, yari azi ko Imana ikomeye, yari azi ko Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, yari azi ko Imana itegeka byose, yari azi ko Imana ari umugenga wa byose. Aravuga ngo ni wowe twiringira. Imana itugirire neza. Ngo Uwiteka ni we Mana yacu. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ngo ni Uwiteka ni we Mana yacu, kuko ari wowe twiringira, kandi duteye iki gitero mu izina ryawe. Imana ishimwe. Mwene data, nagira nkubwire ngo urwane mu izina rya Yesu, ariko nurwana mu izina ryawe uzatsindwa. Imana ishimwe. Asa byose abishyira mu biganza by'Imana, kuko yari azi ko Imana ishoboye byose, yari azi ko Imana ntawayiringiye uzakorwa n'isoni. Aravuga ngo tubishyize mu biganza byawe, duteye iki gitero mu izina ryawe. Imana ishimwe, kuko yari azi ko Imana itagitsindwa. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo Imana yacu twizeye ntitsindwa. Asa rero aravuga ngo duteye iki gitero mu izina ryawe. Nawe birakwiye ko utsinda, ariko binyuze mu biganza by'Imana. Birakwiye ko urwana, ariko binyujije mu biganza by'Imana. Ntiwirwanirire mwene data, ntiwicire inzira, ahubwo byose bishyire mu biganza by'Imana, kuko niwicira inzira bizarangira nabi, niwirwanirira uzatsindwa, niwivugira ntabwo uzumvwa. Imana itugirire neza, ariko Imana nikuvugira ni ukuri n'abatakwiye kumva n'abakomeye izabemeza. Birakwiye ko ubishyira mu biganza by'Imana, ukareka Imana ikikorera, ukareka Imana ikakuvugira, ukareka Imana ikakurwanirira, ukareka Imana igakora ibyayo, kuko Imana ngo ikora icyo ishatse mu gihe ishakiye, kandi ntawe ujya uyitambika, ntawe ujya uyikoma mu nkokora, ngo nta n'uyibaza ngo urakora ibiki. Asa rero aravuga ngo niwe Mana twiringira, duteye iki gitero mu izina ryawe, ari wowe urwana, ari wowe utuvugira, ari wowe ukora icyo ushatse. Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Ngo Uwiteka ni wowe Mana yacu, Ntiwemere ko waneshwa n'umuntu. Imana ishimwe. Bene data, birakwiye ko twizera Imana tukayifata nk'inyembaraga, kuko Imana yacu irashoboye. Imana yacu irashoboye, irakora ibintu byose, birayumvira, itegeka ibintu byose bikayumvira. Imana ishimwe. Asa rero ngo arangije aravuga ngo: "Duteye iki gitero mu izina ryawe, Uwiteka Mana yacu, ntiwemere kuneshwa n'abantu." Umuntu se yashobora kunesha Imana? Ibintu wamaze kubishyira mu maboko y'Imana, jya ubirekera Imana ibikemure. Mwene data, ndakwinginga, wowe nkurikiranye, izo ntambaro uri kurwana zishyire mu biganza by'Imana, kuko wowe ntabwo wakirwanirira ngo ubishobore. Ibyo uri gucamo bishyire mu biganza by'Imana, ariyo yo kukuvugira, ariyo yo kukurwanirira, kuko we ntiwakishoboza. Ariko Imana yacu ni Imana ishoboye, ni Imana ikomeye, ni Imana ikora, ni Imana itananirwa. Bishyire mu biganza byayo, nk'uko Asa yavuze ati: "Mana, tugiye kurwana, dutera iki gitero mu izina ryawe, uri Imana yacu, ariko ntiwemere ko uneshwa n'abantu, ntuneshwe n'umuntu." Imana yacu rero ikunda icyubahiro cyayo kandi igikora ibikomeye. Imana irangije irabarwanirira. Imana ishimwe. Imana itsinda abo Banyetiyopiya imbere ya Asa n'Abayuda. Imana ishimwe cyane. Mwene data, wishyiramo imbaraga nyinshi. Mwene data, wikirwanirira, wikicira inzira, kuko Imana yacu irakora kandi irashoboye. Bishyire mu biganza by'Imana, sorry, nk'uko Asa yizeye Imana akavuga ngo: "Turakwiringira, ushoboye byose, uturwanirire, udukorere ibikomeye." Imana irabarwanirira, itsinda Abanyetiyopiya bari babateye. Imana irabiyereka. Nawe rero wikirwanirira, Imana yacu reka ikurwanirire. Icyo usabwa ni ukuyitabaza, icyo usabwa ni ukuyinginga, icyo usabwa ni ukuyibwira ibikugoye, icyo usabwa ni ukwitakambira ukayibwira ibyo uyikeneyeho, kandi icyo usabwa ni ukubirekera Imana, ukabishyira mu ntoki zayo, ukabishyira mu kiganza cyayo, kandi ukayigirira icyizere ko ishoboye kandi igikora. Uko yakoraga kera rero, uko yatsinze Abanyetiyopiya baje gutera, nawe rero yakugirira neza. Humura, rwana mu izina rya Yesu, utere mu izina rya Yesu, kandi wizere ko biri bukoreke, kuko Imana yacu ntijya yemera gutsindwa, kuko ni inyembaraga kandi irashoboye, kandi ibintu byose birayumvira. Imana rero yarwaniriye Asa, nawe yakurwanirira. Komeza rero yiringire kandi uyifate nk'inyembaraga. Imana yacu irashoboye, kandi Imana yacu ni ubuhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu makuba no mu byago. Nk'uko Asa yatakambiye Imana ikamwumvira, nawe nutakambira Imana irakumvira. Nubwira Imana ibikugoye irakumvira, nubwira Imana ko ikurwanirira irakurwanirira, nubwira Imana ko ikwereka inzira irakwereka inzira ugomba kunyuramo. Wikirwanirira, wikicira inzira, wikigora, kuko Imana yacu irashoboye. Imana ikomeze itugirire neza. Mwene data unkurikiranye, ndagira ngo nkubwire ngo ibyo byose uri kunyuramo, takambira Imana, uyitabaze, uyibwire ikurwanirire, uyibwire igufashe, kuko wowe ntago wabishobora. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo: "Mwese abarushye n'abaremerewe, ngo nimuze musange ndabaruhura." Mwene data, iri ni ryo sezerano Imana yaduhaye. Ibikugoye, ibikuremereye, bizanira Imana, ubishyire mu biganza byayo, nawe irakurwanirira, nk'uko yumvishe Asa, ikumva isengesho rya Asa ikabatabara, nawe irakumva. Icyo usabwa ni ukuyibwira kandi ukayizera. Imana ikomeze ibamere umugisha. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe kugira ngo amwakire. Igihe ni iki. Ntabwo uzicuza gukurikira Yesu, ntabwo uzicuza kugendana nawe, kuko ni amahitamo meza. Yesu Kirisito ni inshuti nziza ibana natwe mu bihe byose, itajya idusika. Yesu Kirisito atanga amahoro, Yesu Kirisito ni umujyanama mwiza. Ngwino kandi umenye ko ariwe tubonera mu mugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uze ugendane nawe, azakugeze mu ijuru amahoro. Imana ikomeze ibampere umugisha. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kubwira ijambo ryiza. Oh haleluya, ryongeye kutwibutsa kuri Imana ikomeye, kuri Imana ikora, kuri Imana idahinduka. Ngo asa aragutakambira, ngo aravuga ngo uri Imana twiringira, ngo iki gitero ngiteye mu izina ryawe, ngo kandi ntiwemere gutsindwa n'umuntu. Oh haleluya, urangije urabarwanirira ngo bahagutsinda. Oh haleluya, ushimwe Mwami Imana ku byo ukora no ku byo udukorera. Natwe hari ibyo twagiye tubona n'amaso yacu. Abankurikiranye Mwami, bari bagiye kure Mwami, ndakwinginze kugira ngo wongere ubasubize mu ibyiringiro, kuko uko wakoraga kera na n'ubu ni kugikora. Kandi Mwami, ubahe kukwiringira, barinde kwicira inzira no kwirwanirira, ahubwo babishyire mu biganza byawe, kuko byose urabishoboye. Oh haleluya, ijambo ryawe ryarambwiye ngo nitubane dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ngo ibintu byose tuzabyongererwa. Mwami, abankurikiranye bahe gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, kuko ibindi byose urabikora kandi urabishoboye. Bana nabo rero, abarwayi bakize, bafite n'imbaraga yindi amahoro mu mutima, bari bihebye Mwami, bagarurira ibyiringiro by'ubuzima. Mwami, dusengeye umurimo wawe, gabanya abarimbuka wongera abakizwa mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, batarakumenya bahe kukumenya, badahinduka ubahindure mu izina rya Yesu. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane, Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi bagirire neza, bagarukeho bundi bushya, buri wese uko yifuza ayibone, ariko ikiruta byose ikomeze barindire ubugingo, kuko aribwo buruta byose. Naho ubutaha, bye.